Twongeye kubaha ikaze kuri Mwarimu Show TV. Uyu ni umwanya tubagezaho inkuru zijyanye no kwihangira umurimo. Make your own business. Ihangira umurimo. Kuko niyo si turimo. Niyo si tugezemo. Wumva ushaka gukora business? Ushaka kuba rwiyemezamirimo? Ikaze kuri Mwarimu Show TV. Kora subscribe ahantu ugiye kujya ubona amakuru ajyanye no gukora business, kwihangira imirimo. Kora like, ukande share, uhe inshuti zawe uzisangize kuri ibi byiza tugiye kujya tubagezaho kuri Mwarimu Show TV. Ese wigeze wumva abantu bavuga ngo ubworozi bw'inkoko ni bwiza, abandi bakavuga ngo wapi nta business irimo burahombya? Njyewe ndahangaha ngo nguhe ibisobanuro bikwiye, ubone amakuru ahagije, urebe ko ibyo bavuga ese ni ukuri, ninde ubeshya, nduvugisha ukuri, ninde utavugisha ukuri. Muri rusange ubworozi bw'inkoko zaba iz'amagi ndetse n'iz'inyama bukorerwa ahantu hato. Ubworozi bw'inkoko bwaba igisubizo ku butaka buto dufite, kuko bukorerwa ahantu hato cyane ugereranyije n'ubundi bworozi bw'amatungo maremare. Ushobora kuba uhise wibaza ati ese koko inkoko zitanga umusaruro? Igisubizo ni yego. Inkoko zishobora kukubera inzira yo kugera ku bukire. Ubworozi bw'inkoko bugezweho ni inzira nziza yagufasha kugira aho ugera muri business yawe. Hari ubworozi bwagiye bukorwa mu minsi yashize, aho warekaga inkoko ikajya gutora ntuyiteho, ukayireka ikiyitaho cyangwa se ukayitaho gakeya cyane. Ibyo ngibyo ntabwo bikigezweho. Ikigezweho ubungubu ni ukorora inkoko ukayitaho nayo ikaguha umusaruro. Ari inkoko itera amagi cyangwa se inkoko y'inyama, zose uzitaho kugira ngo ziguhe umusaruro. Murabizi ko utabona icyo utavunikiye. Umwongereza niwe wavuze ngo no pay no gain, ni ukuvuga ngo ugomba kubanza kugira icyo uziha kugira ngo nawe ziguhe umusaruro uhagije. Uyu mwanya rero reka nkubwire aho inkoko zigomba kuba, uko hagomba kuba hameze. Inkoko zigomba kuba ahantu hisanzuye, hari urumuri n'umwuka bihagije. Dore umwanya bateganya ko uko ugomba kuba ungana. Kuri metero karimwe hagomba kuba imishwi 20, imishwi ifite byibura kuva umunsi wa umwe kugeza ku minsi 30. Kuri metero kare imwe nanone hagomba kuba ibigwana 10 bifite kuva ku kwezi kumwe kugeza ku mezi 5. Kuri metero karimwe kandi hagomba kuba inkokokazi zitera amagi 5. Ikindi kandi inkoko zigomba kugira urugo zitemberamo ku zuba. Urwo rugo rugomba kuba ruzitiriye kugira ngo zitajya hanze yarwo. Inkoko itangira gutera imaze amezi 5 n'igice ivutse. Ikindi kandi inkoko irarira iminsi 21. Inkokokazi ishobora gutera idafite isake ariko igatera amagi y'amahuri, amagi atavamo ubushwi. Isake imwe irahagije ku nkoko 10 kugira ngo zishobore gutera amagi atari amahuri. Ikindi kandi inkoko imaze umwaka itera igomba kuvanwa mu bworozi kuko umusaruro wayo uba wararangije kuboneka.
kugira ngo inkoko ishobore gutera amagi meza kandi menshi bisaba kuzigaburira zikajya zigahaga ukazigaburira ibiryo bihagije. Reka nkwibutse ko inkoko ishobora gutera hagati y'amagi 250 na 300 ku mwaka. Rero tangira ukore umushinga worora inkoko kuko inkoko zagufasha kugera ku iterambere vuba.